me. basonye intwaro uzingo rw'umwana rukanyingiraho gutyo Realize that you are our only child. ariko uziko uriya mwana nyine twabyaye niyo mpamvu ugiye gucyuye kuri ikinege Not because your mother and I did not. ntabwo impamvu twakubyaye nyine ko twabuze abandi bana mu nda yacu bashizemo nuko twagukunze God knows. imana irabizi neza impamvu yatuye umwana ikigoryi nka papa ndi ikigoryi papa ndi ikigoryi papa Go ahead and uri ikigoryi nyine ikigoryi nugaragaza ko utari ikigoryi ukunda umukobwa ushaka umugore you like me. ariko nzamushaka zibasa You are seeing my husband. hako musheri witunganye umwana ya yega bibuze kuzuka atajya nyuma yifashishije yigize kirara yigize igihomora ku mbaraga The wedding is only 2 weeks away. uko busigaje ibyumweru bibiri ko ntabwo umukobwa namwemera ko babunga n'umugore Do I tell those who have already been invited? abantu bose naho invitation basubiza inyuma The wedding will take place all right. ntabwo uko bizagenda neza ugiye ikibazo cyambere no kwizera none mbyizere nkwizere nyizera bizagenda neza yewe shaka kado gavayo nyako kadogo yakashe mama yako papa nzamugenzi nanjye bansa wumve iso yishime ko ukora ubukwe rwose mwana wacu urabizi ubundi ikinege twifuza ko rwose ukagira umwuzukuru guturutseho The wedding cannot be put off. ntabwo ubukwe bwahagarikwa You understand? urabyumva neza Yeah, I understand. ndabyumva mera ko papa nawe mwana ntakajya mbwira ko yavuye yarisaza bikandenga Find her. I'm gonna put her alive. ndabizi ko byajya ndabona ariya baby ndishyire ku murongo ibi bintu umukobwa mugeze ko yavuga ngo mushyire ku murongo yeze ngo yari mu bibazo arababazwa si ubwana bigeze bimubayeho akubitwa gutya azira umukobwa After all the beating they gave to you, you need food to recover. ariko mwana bagiye kugira ngo wigarure imbaraga bigeze yanza no kurya mama ntabwo narya ntamubonye mwumbuye umukobwa ndamukumbuye You are fine. meze neza Look at your face. ariko banze rero yo kumeza ntushobora no gutanga kanajya hasi ngo umeze neza Your face. banze ko ku maso hawe hasa To heal. biharaza gukira ngo iki harakira Body to. cyangwa se ngo aho kubise hakira ngo hawuze nyina cyangwa ngo yenza rwaje akorane umwe mukunzi dishyikira mukunda cyabaye nk'igisazi moya mama You see what your people have done? ungarukiye mu nzu nyuma yo guhonda kumwana nk'abo mukubita ingoma z'abaporoso ku cyumweru cya pasika They have done to my. umwana njye musigayemo umuhondagura nk'abakubita ingoma z'abaporoso none ngo mugarutse mu nzu yanjye mama witongana mbwira ngeze uvuga ngo yikanze mu wabo baramutonganya ngano bamugeze baramutonganya ni ikibazo unywe sheri garuka rusano garuka hano ukajya unyigira woro hiti ntabwo njya nzukina ibindi garuka hano sheri uko gaciye To leave my son alone. washana uzajya ndekera umwana naramuzi isa mezi cyane banye murya neza urumva namubyaye bingoye genzo nyera mugarura Yesu naho yajya ameze nabi ntashobora no kutambuka wese aragonyeza bari bamunyuka guhimbavu bakandagiye yewe manigara hatagejeje mu mpangu yatageje ni chike bamwita ngo ni chike ariko yita ngo ni chike ni umusitari ese ngomba gwita ngo ni ba Jean Paul akabayise ngo ni John Paul ize akaba ari Jean Paul ngo ni John Paul yewe aratavuka yo baby baby bikite barambaza ngo mvuye hehe bazi nyumve watinze hehe asa ndakubasa I deserve an explanation for what ufite kunsobanurira watinze kuko kame muri n'umugore wanjye ngo sofa party yesterday. Ejo- An apology. ngira ibyabaye kandi ugomba fuka amaso yaka imbabazi fuka amaso yaka imbabazi Oh, Paul, an apology. ngiye nkwaka imbabazi uryare mu rugo rwande mumwe wowe mwene naka imbabazi Mad guy. ndekura wigize umunyabwenge ngwiki That's it. uracyavuga cya gisambo ngo n'ikintu cyo muvuye kujya kureba Mom, man. wumva uri arakurusha ubugabo hiza mo man It can never be. Oh, kandi ni umugabo ubwawe udashobora kuba wabona rimwe mu buzima bwawe really? serious Blackmail won't work, you know. wumva kuzanga unyigira uki utari cyo ntabwo uzigera rimwe bikora He's the man. uriya niwe mugabo ntabwo uri umugabo You are just an insensitive beast. wowe uri inyamaswa y'ikigo ry'ikinazi urushyi ibindi biracyaza In your life, talk back to me like that again, you bitch. ntukamvire icyo wakiraya bici urangubise Something. I've tolerated enough nonsense from you. wumva nawe wowe uvuga umwana w'imbere yanjye From you. Understand? uranyumva bastard Getting married to you, and that's it. I ain't getting married to you. njye ndi umugabo kandi uzambera umugore cyangwa byakunda I've got invitation cards. nakoze invitation hejuru yawe none urimo kunyigiraho gutyo No one messes with Chike. nta muntu uri gukina cyike ntabwo bajya bankinisha niba ukugara babaye All right. sawa I have something for you. gusa hari nkufitiye ka kado mugeze birababaje mugeze umupagasi yarumiwe baramuhatira umugabo bageze umukubita kuva yabaho
ariko zikutara kubiswa nabyo gakubitwa n'umuntu ugiye gushaka w'ikintazi birababaje. Yo man nigga bebe arakinisha nagazo wundi we. Umva reka ndakwingiza ntunkurikire. Bideka ndafata umwanzo wanjye mbabare ntunkurikire. Ko yakaje byeza ko yarakaye ni unkwe. Take back your ring. Fata impeta yawe kapfa nayimujugunyira impeta. A ring. Ntabwo ushaka impeta yawe genda no gushaka no gusinyana nawe. Uziba urakapfa gusa. Yo baby ntabwo uzi icyo usize. Baby. Come on, baby. Abagabo ganjye tuboneka haki. I'm the prince, and I'm gonna tell you something. Abagabo ganjye twarabuze. Stop it, Jet. I was sure. Uzanyinginga. Mwana. Urumugirura. Okay, filimi ya mama ni gasabano. Ngeze ko ku ruhande ntabwo byarangiriye aho ngaho. Rwose nyina w'umukobwa ashaka kujya kibase disiyo bamugira inama yo kubase yemera kuko yabarira umusore ko baserereye. Even when he slapped me. Umva umwe unako umusore yangubise urushyikike. Your husband to be, for goodness sake. Ariko mwana wanjye niwe zakubera umugabo ujyanga byakunda. So he has the right to slap me, isn't it? None ko bazambere umugabo afite uburenganzira bwo kungubita nkuko yashakiye kose. Your mother hasn't said that, only. Umwe ntabwo mama yageze avuga ko azajya gukubita ariko ntabwo binigeze avuga amagambo yavuze yose. Umwe mwana wanjye. You are all your father and I have. Niwe mwana nyine dufite nyina so twabye wenyine buri kinege. So special to us. Kandi uru special uruwingenzi urenze ibindi byose mu buzima bwacu. We want your happiness. Twifuza ko wakwishima. Mommy. Mama. We've gone through all this before. Twaciye muri ibi byose mbere yose murabizi. I just don't love him. Ntabwo uriya musore mukunda kenshi muramubwira. Remember, you've always been friends. Ariko wibuke ko mwahoze muri inshuti imbere hose. It's not the same chicken that came back from America. Oya kuva yaviriye muri Amerika yarahindutse. And that was before I met. Kandi nari inshuti nawe mbere yuko murana Paul ibyo bizaba binyacu bivuze. Byanye ndanagukamo kumenya bonyeze bamugira inama kuganza kubyumva. Know how you feel, my daughter. You don't, Mommy. Mama ntabwo uzukomerewe muri nje. Ntabwo uzi nuwo nkunda. Consider everything. Akumana bacu banzu agaciro byose bibiri yawe ureba. Invitation cards are already out. Bakoze invitation z'ubukwe bwawe na Chike. We cannot just call it off like that. Ntabwo ubukwe bwahagarika gutyo bugeze aho bugeze uyu munsi. Please, my daughter. Mwana nyina kwinginze. For her sake. Basubikana ku bwacu nk'ababyeyi bawe n'umuryango. Rubanda nibakakoshye. Jense rimbibi. I'm tired, Mommy. Mama ndarushye ngende. I need rest. Nyeneye kuruhuka byose byamucanze. Hari ikibyose kujya mutima ku mutima wose ubugenze wemererewe. Ubwara kuko nzakora iki kweli? Ngeze uko gukora iki? Kuko nkora iki? Ibi ni iki kweli? Dore hakundo. Dukoze uruhuri rwa invitation ni cya yose. Yaraseka. Mugeze ari ikinazo ari cyo nyerere mugeze umugore mugeze mama unkwe. Niba ari mukure numba zaza niba ari muri umuna we. Reba muvani nendebera hangaha. Ngeze ni muri umuna we. Yaraseka. Do you want me to tell you the truth? Ukeneye nkubwize ukuri? Truth? Ukuri? You are pushing it too far. Icyambere ni kimwe muri murasukindikiza birenze mwasunikije birenze bidakwiriye bitari ngombwa. Remember my own story? Uribuka inkuru yanjye ngiye ko byagendekeye? Why I am not married today? Uzi impamvu uyu munsi nafite umugabo? I wanted to marry Emeka. Nifuje gushyingirwa na Emeka unakunze mbere hose. But everyone said. Ariko mwebwe mwese nk'umuryango mwarabyanze muga ko mfite gushyingirwa n'undi musore ku ruhande mwari mwamitiyemo. Muzi byabaye byose ko byagenze. The marriage did not work out. Ntago urugo rwanjye nari rwashoze ngo turwubake rushikame rwose ruhagarare neza. We were always quarreling. Twahoze turi mu ntambara turwana duserera dushwana dushotana dushondana nk'inkoko. I am happy not being in my husband's. Ariko ubu nguko nari kumwe n'umugabo ndishimye. Yeah. Wumva bibaho baseseri abanza wumve. This girl into marrying somebody. Wihatiriza umwana yo gushaka umuntu ategeza ko nari rimwe azicuza udahari kandi utagihari. But Margaret. None Margaret nkora iki? Margaret mbwira nkora iki? Wedding is just a few days away. Hasigaye iminsi mike ngo ubukwe bube. It's already out. Invitation zakozwe. Abantu batumiwe. Don't know, Cecilia. Cecilia nkora iki mbwira? Difficult situation. Cecilia nkubwiye icyo kintu utakunyara kimwe. Umwana bamushyira muri station zimukomere zirenze ubuzima bwe zirenze intekerezo zose mugenzi. Baramuhatiriza. Mugenzi darahari. Ni unkwe. Baramushingira mugenzi umuntu adakunda atiyumva amafite akunda ku ruhande. Can I ever do without you? Ese ko nikira ko nari kumwe nawe mugenzi arivugisha mutima. Oh, Paul. Ati Paulo. You have suffered
so much for my umaze guca muri byinshi bibi hejuru yanjye byenze impamvu atanamutana ubwe child. akubiswe kabiri kose byanze uri umukobwa wese wakane bakubita mu cyiciro kumbe sasa ndebere bimwe bajya bavuga ngo urukundo rw'iminsi n'insazi igipfa amatwi ni impumyi ni n'igisazi ni urukundo ntaracyamo gucumbagira dore dudu hafi y'urupangu yewe gasuku munyeze karimba arakaza bajya baririmba bari mu mashyamba bonyine aravugiriza Paulo ngeze nguriye hanze yaje kumureba yenda aje hejuru y'ikibazo ndaje musange mu nzindani nawe ndebirasha isa umukobwa ni umurakari nta mikino agira yarihaza ameze nka rwasa ukamuzamukira mu nzu ye ko yakaje niswe yakaje gusa aramukundana umukobwa sheri I just wanted to see your face. nashaka ngo mbone ku maso hawe uzute umva meze neza na kibazo Not still chickens with I know. ntabwo ngeze nigeze nibisaha ya chiko ndabizi ndabizi ntabwo wakwiba Paul meze neza wankumbuye shiye kuko nakumbuye kandi ndakwizera nanjye ndakwizera kutakwiba Paul ndabizi ngenze gusa namukunda sasa dore ngo arinjira mu rupangu nyiri urupangu agataha sasa nyiri urugo yizi bakira ngo bafunguye ngeze mpaka sikazi w'inshuti y'umukobwa arahari kandi yose azi byose papa araje musohoke Paul uretse kugenda ndaje uretse nanjye ndagukumbuye umva kandi tuzabura ejo saa 9 uretse kandi mva ndagukunda nkumbuye kumva ijwi ryawe ndagukunda cyane basi nanjye umunsi rwose ndaryama mu kumva wabaye urukundo ko nkubonye hasi wa on the wings of love today izaramukunda nawe binamugeze nawe bitaba uko muzeye sasa muzeye ni kinyamaswa nta mutima nama ntagira santima nta nyina agira umutima warahernye wabaye ibuye roho yajeho ubwoya nyezuka kamanutse nyirurugo nguriya nta mutima nama agira nta nyina nta santima umutima wabaye ibuye avaye ikinyamaswa yewe uzarabyimba usana nawo hafi mugeze mpaka sikazo mu rugo byose arabizi mugeze rafashe mbere za kubaraburira ngo uyu mpaka so mu rugo musayi kanza se kwasa bacha mugenzi muze hakunda umukobwa we feri ya mbere mugeze atashye mukabanza kuze kumugeze ko yaganiza umwana ngo bakanire bombi n'umukobwa we mugeze ko yagasotse ni Paulo yeah kano kavanyo nakakuga ni kanuza ni ka umwe kubakinjiye papa kari kanza kaza gusa yakavumbuye arabyimba kari kanza gusa yakavumbuye izina gakobwa dore kuvugisha ufite ubwose nk'umuntu avuga ibyo avuga atari ibyo bivuga ahubwo yivugira ibindi ngeze muze umunsi yishimye afite akanyamuneza ku matama no ku maso ya mwana wanjye rero You must be thinking, what a terrible person this your father is. mwana yishaka bane ujye wibaza se papa ni muntu nyabaki ambwira ibintu bimeze bite Whatever I'm doing, ibyo nkora byose doing for your own good. ndabikora mugeze ku bwo kugira ngo umwana wanjye wishime My father data married your mother for me. niyo wanshingiye nyoko kujya ambera umugore No say in the matter. ntabwo nyeze na rimwe mvuga ngo hoya Tell me when you did that. ubwo data abikoraga nawe ugeze mbura ashakira nyoko ambera umugore As you can see, I have been living very happily with your mother. nabanye na nyoko dufite ibyishimo mu nzu yacu urabizi byose ibyo kandi urabizi byose urabibona Have you ever caught us fighting? ese ugeze mwanya na mama turwana nate hoya Have you ever seen us quarreling? ese byose ugeze ubona dushukana cyangwa ngaduserera bibirango by'amagambo ati hoya This is why niyo mpamvu I've chosen Chike niyo mpamvu rero nagwitiyemo Chike ngo mushyingiye ngo kubera umugabo exactly as nkuko nanjye my father data is your mother. yabinkoreye anshingira mama wawe Whatever you want Chike to be ibyo ugira ngo Chike yabe byose cyangwa akore is what is. kuko uri umugore ugenda ibyo umubwiye ngo ati Chike cyangwa akora ikintu kandi azagikora azakumva I know there are things he does which you may not. ndabizi ko hari ibintu Chike akora udakunda Let me tell you,
ariko nkubwire whatever you don't like about him, icyo utamukundaho cyose ugera mu mwegere mu bwiza ati cike iki n'iki sinyishaka will stop it. azakiraka azakivaho As a wife, nk'umugore we both of you can live very happy. kandi mwembi mwabaho mwishimye munezerewe Now, make me a promise. kandi mwanagera rero usezeranya You are going to love Chike ko cike ugiye kumukunda as a wife, nk'umugore husband, n'umugabo mu nzu imwe going to forget completely kandi ko uzibagirwa burundu ugasiribanga the other young man ya mayibobo y'umusore ukunda ntazi who has been distracted. umwora akuyobya ubwonko This for me as my nsezeranya ko mwana nkunda kandi w'ikirage nabyaye kumutega abagenzi impamvu gusa yapfuye kwemera as my girl. mwana wanjye byahehe What you want to buy for you? mwana urumva nakugurira iki kugira ngo nkwereke ko nishimye irindazi Only cake? keke nkugurira irindazi Right. I've been wanting to tell you. naragira nkubwire mwana wanjye The very day you get married, umunsi uzakora ubukwe ugashyingiranwa na cike I shall buy you a car. nzakugurira imodoka vewiti Thank you, Daddy. urakoze papa kirashwanyuka byabyenze ko ntabwo abyumva baramutega mugenzi impamvu z'urudaca mugenzi kugira ngo yemeye tuturebe mugenzi sasa mugezi wake kakuno ku ruhande hari amafaranga yatanzwe umurundo y'ibandari ifunze atangwa n'umuntu umwe ntaza yaha mugenzi we ndere wa filime sasa witonze hari mwijoro mugenzi w'iryo joro rimwe waho amafaranga menshi atangwa bese mugenzi nkaho rwose wagira ngo ni bitugu kwa cyangwa bikore ku mbaraga nawe ndebere uyatanze atwaye imodoka ngiyo mugenzi wake kabuko gagakeye gusa ko mu gashyamba barabahari rwose ntuza ni Paul na mugenzi we Nkongoro This far for the wood now. hasi ukanga twose tugiye turajya hehe Nkongoro We're almost there. tugiye kugera n'ugiye kibazo tugende ntabwo turahagera ko bakaje mugenzi na mushiti ni Paul mushiti Nkongoro bakuriye mu karitsiye imwe ni inshuti magara kumbe The place now. mw'ishyamba harabahari Somewhere around there. Around here, I can't. baba se mugezi bacika babodegadi bari aho ngaho bapfa mw'ishyamba aho mugezi wamutanye ngo ni Nkongoro harabari bahari abarinzi bacika mugezi barari mw'ishyamba natwe umuhoro we arawujyana mugezi ni Nkongoro yamugambaniye Nkongoro yamugambaniye yagambaniwe n'inshuti y'amagara abagenzi bahorana basangiye byose aragenda amushyira hasi aturiye mugenzi rabaje aracyakubitwa twita sha barashotagura barahondagura mugenzi baramukubise bibabaje no birenze ibya mbere ntabwo mugenzi yerega kizi ibya mbere baracyamu we mwese cyakoze ajya kuba yajya ku ruhande mugenzi ni Nkongoro baracyahonda You did this. ni unkoreye ibi ngibi mugenzi abwira mama mugenzi we Nkongoro kubera icyo ubikoze mugenzi yamugambaniye mugenzi nakweze umwana w'igisagara uzi kubona inshuti magara mugenzi ari kugambanira birababaje bamugana mugenzi wa rusake rutenderi Riderman ati mugenzi nakweze umwana w'igisagara wowe wita mugenzi inshuti magara no kugambanira muhorana muri byose You want to try me? bamugenzi ashaka kungerageza sha Chike yahegereye That's Chike, isn't it? Chike ni wowe ra Right it is. yego niga ninjye mwana You want to get my babe, don't you? ukeneye mwana kujyanira umugore nabizi mwana sibyo mbwira Come on. ngo haguruka azamuka Until Owen and I are in Switzerland, the beautiful. uzagumanga kugeza umunsi myena umwe dukoze ubukwe tugashyingiranwa nuko uzabona kuvamo cyangwa apfiramo All you can do? Huh? Is this all you can do? wishimishije wihagije All I can do. njyewe n'amazu byo nakora ukajya I nishimisha got man. Look what wabona ko hano mfite imbunda ashatse nakurasa I'm doing right now, huh? nagweza ngo pi nkakurangiza mushenzi we ni umuniga cyayiki Chike ngo ni cyayiki ni maniga mushenzi sha ariko shaka icyo bakubekesha cyangwa ntago uzi ko amaboko atayose ataramukanye mugezi bw'atareshya naramukanye n'amaboko mugezi Nkongoro araho hafi ni wagambanye agambane byose inshuti magara bakuranye basangiye byose amafaranga ni mabi amafaranga yaguze Yesu Nkongoro uri hehe mugezi amazina ni Nkongoro ntago mbesha munyumviza Nkongoro mukoro Nkongoro mugezi aramugambaniye Nkongoro
Ngongolo. So where are you? Ngongolo, where are you? Uri hehe Ngongoro? Ngongolo. Ngongoro. Jenzo Ngongoro aramugambaniye. Bakise my love, aracyari Junior ubasobanurira. Disi umuntu basangiye byose namugambaniye. Jenzo yahanye gahunda n'umukongo bahuriye saa 9. Saa 9 mugeze ngo zamanga bahuriye mu ishyamba bajya bahurira mugenzi mu biti. Yarageze ni amusanga. Ni umwe. Mugeze ngo yafashe umwanzuro udasanzwe. Uko bigeze ko yagiye ko yashyingirwa na Ntuza na Chike. Ese ko ni gute n'uri mubwiza ukuri kumbi ko nafashe umwanzuro. Jenzo ni ikibazo. Do I bring myself to tell you that I have to bow to my... Ese ko ni gute n'uri mubwiye ko ngiye kuba nakoruka n'undi muntu nabyemeye. Paulo. Jenzo yagazwe Paulo avuga ibereye mu cyobo. Disi amuteye mu rwobo kanwe batayemo Danieli. Muri Bibiliya garuwina. Hasi umwana wanjye yagiye kuzira utatashye bimeze bite? Amureke basanga yagiye gutembera. Cyangwa ari kumwe na mugenzi we Nkongoro. Maybe you went to see Nkongoro. Cyangwa yagiye kureba Nkongoro. Kandi Nkongoro nawe yashanga abaza ngo Ntuza ari hehe mugenzi we. Ngeze kumukobwa yakaje mwiriwe ma. Mwiriwe. It's Paul at home. Ese Paulo arahari. Ako Paulo baza mu bambaza ibiki. Can't you leave my son? Ako wamfiriye ku mwana sha. Leave my son! Wandekeye umwana ko wandekeye amahoro. Umva omeka cyangwa gutongana mama. Actually, Paul and I were supposed to meet. Ako nyina Paulo twahanye gahunda yo guhura. If he comes back, Nabingize nagaruka mubwire ngo tell him to try and see me. mubwire agerageze tubonane. Mubonane ariko sha. Everybody in this town knows Abantu bose mu kintu kandi gace bose babazi ibyanyu ku muhemuka. Paul buri munsi mu muhonda gwahora muri farumasi ashaka imiti yo kugira ngo tumwunge. It's your son you should be talking to. Ariko mama ko bitongana ngo afite kuvugana n'umugore afite kuvugana nawe kuki mutonganya mureke. Tell him. Nyakuba muze kumubwira. Tell him I have something Mufite ubutumwa nyine ngo mugezeho. before I get married. Mbere ko nk'urubuke mbere ko nshyingirwa nkora mariage. Yenza acaragira mukobwa. Tarukwasa. Tunarega ntabwo azi ko twarambiwe. Umva mwana n'umwana mwiza mu mutima. Umwana mwiza. Iwabo bahora batuma ajya gushaka umwana wanjye dawa muha dawa ngo ingiki. Ngeze muzehe. Ameze nabi. Yaravugiriza rwose no mwirongi. Ngeze umukobwa afite ibibazo umutima byamurenze. Mageze ko amasaha yakicumye bezwe kakwa ku ruhande. Mageze ko asaba umukobwa umwe na se wa Chike. Ni imiryango yose yombi yishimiranye. Bazi ko mugenzi byanga byakora iminsi mike bombi yagiye ko mugenzi abakwe. Thank you very much. Like I said before, I intend having Nko nakubwiye mbere hose umwana wacu n'uwanyu. Okay. Buzi twagira abuzukuru beza. my in-laws will be here. Hano niho hazabera umunsi mukuru wo gutwikurura hariya tuhakorera umunsi wo kurya ubunyano tubyara umwuzukuru wa mbere byinshi barapanga nk'abasaza byishimo ni byose. Daughter is going to make a very beautiful wife. Rwose umwana wagiye kuba afite umugore mwiza kandi rwose umwana wanjye mbona azavamo umugore mwiza rwose. Chike wasn't carrying her along. No, they get along, but you have to see. Abana bacu baraberanye uzabare gusubira kumwe barishimira bagasangirira bagasabana nyine mbabona. Well, They get along. I like the way they are getting on. Hano rwose njye nkuru ukuntu bari kumwe n'abishimye basabana byahe ko ari ukuryarya. Yes. You know, there is something. Muzehe azuka afite umukobwa w'intumvu wanze kumva kuva kwizima uriya nafite igihugu cy'intazi mbese bibiri aho ngaho hagataho. Rwabuze gico. Genza kwa kuruhande umukobwa ari mwihangane 1 2 3 4 5 mwihangane kandi iki azo kukitemera Osikari wo kamari nko kalishimije umunyiri mu biki ya ndabona byemeye genda toka mva imbere Genza kwa kuruhande aranze kurya no kuryama n'umukobwa mutoya uva ntago narya na apeti ariko ntabwo akomeza kubaho gutyo amakosa nagara yayo umukobwa mutoya duzuko yagiye ko yareba Paul mu ishyamba ntiyamubona agera abwose namubura I betrayed our love. umva nagambanira urukundo rwacunye na Paul When I had the chance to explain things to him. basi Paul mushaka amabwiriza kugira ngo basi maze mu bose byemere He was the one that did not turn up for your appointment. ariko niwe utegeza aho mufite gurira ngo mahurire
maybe wenda he has realized you two need to separate. wasanga nabonye ko muba mutari kumwe nabyo byaba byiza kurushaho mutandukanye. Paul is not like that. Paul ntabwo yansega ndabizi ntabwo yantererana. He's not like that as a Beatrice. He would have showed up. Beatrice ndabizi ko Paul rwose atanyisha yaguma yaje nkamubona ari ikibazo byanga byakunda. Ngeze ngo nakuna baba bahanye gano na Paul ngo bahure ntahaboneke ni ikibazo. Umva mbere ko nshingiye ngo na chicken nyine kuba nabona na Paul nkamubwira nkamugeza ukuri. Ari he kuki ataje ndibaza. Nasigiye nyiri ubutumwa ngo basize kuza ndebe gusa n'ubwo nagara hagiye dore burije. Ngeze agaze ko Paul avuga ari mu cyobo. Umva umwe. Worrying yourself will not solve anything. Buno ukomeza kwitesha umutwe nacyo cyashimwe biri bukemure. Tonight. Banzu sinzije nijoro rimwe. Come tomorrow. Ejo wenda saza. Kizaye mararira. Just have to eat it. Banzu ry'ibiryo bya butungane. Byose nagabyumva. Ngeze sasa kumugeza ko amasaha y'ijoro hari wasagana inkongoro. Cyashigambanye. Paul. Yeah, Paul we. Cyamugambanye cya kinazisha. Akira ko ibiryo ngibi kumugozesha nawo ndebere. Arashoje abaye nk'imbwa y'inkazi. Nzara si ikintu umujinya n'iki. Umukoro kubera iki? Kuki ukora ibi ngibi? I took you like my brother and Nuko mataga ngumvanimwe you wanjye. like my own. None wangambaniye kweli? Understand. Umva ntabwo byumva. I'm only helping you. Nje ndimo nagufasha. Uramfasha wakinazo ndi mu cyongo uramfasha. Ndimo mwobo ngo uramfasha. I actually wanted to kill you. Chikajyaga ngakwice. Pleaded with him not to. Ndamwinginga ngo ntakwice. Don't leave this girl alone. I need death. Asa waretse umukobwa kuko umukobwa arimo kwangiriza ubuzima gusa. How much? Is that why you betrayed our friendship? Ese niyo mpamvu wagambaniye ubushuti bwacu wahawe angahe mbwira. Bagwaye angahe. Think of Utekereze. all we've been through. Tekereza ko ibyinshi nyine twaciyemo cikinge nawe. Nako nkongoro. Utekereze ubiye agaciro. Ngeze ni nkongoro. Threatened to kill me if I didn't. Umva mba nakushije bana gutanza nanjye bari bunyice. Our brotherhood. I can't believe you. Ntabwo nizera kuntu wagambaniye ubuvandimwe bwanjye nawe. Just brotherhood ubuvandimwe. Please help me now. Basi mfasha none umvanemo. Ndakwinginze. Think of my family. Think of my mother. Tekereza umuryango wanjye, tekereza mama wanjye na papa wanjye urwaye bimeze nabi. Please. Ninjye mwana wanjye bafite bikinege cyo kubaba hafi. I'll have to meet you. Reka Everything cools down. tuzavugana byose bimaze gutungana nzaba ngaruka urabeho kandi. Okay, wait. Basubire turetse. What about my friend? Ese umugore wanjye meze bite umukundwa wanjye my love. How is she? Ngira umukunzi wanjye meze ate? Nzira avuga umukobwa. Cyara muri ibyo mvaje ugeze cyamubwiye kirigendana cya nkongoro. Nkongoro. Please come back. Nkongoro bansugaruke nakwinginze. Mogolo. Nkongoro. Nkongoro nagabyumva. Ati mbere ese bose umukunzi wanjye amerewe ati bimeze bite by'umukunzi wanjye. Undi ntacyavuga. Bisemeze nabi. Yakubiswe. Ubugira kabiri gatatu none se kabiri gusa ni gatatu. Nzatangiye kwa kwiririmbira. Jenze urabizi rwose bikomeye. Uraririmba aho ngeze utaririmbiza Yesu. Ati Yesu yagiye kubambwa nawe wumva rwose biraririmba kuririmba. Wamule. Yesu yagiye kubambwa. Wamuvure n'umurere. Ese yababaje nagahinda. Arazira Yesu umukunzi mu cyobo. Mugenzi birababaje. Ariko kugambanirwa abanyezi n'inshuti magaka kugambanira kagutanga. Mwasangiye byose. Birababaje. Mugenzi nawe bitaba. Muri iyi minsi abantu bagambanirwa na base bakabata nkanswe inshuti magara. Geza ku ruhande. Aro hari desi nyina w'umusore. Amukunda nk'inkimwe n'umwana w'ikinege. Asameze nabi. Geza mu minsi babiri umwana we ntabwo amubona. I will cry. Ndeka ndire umwana ajye namubuze. All is all I've got. Paul niwe nyine mfite icyo nyine mfite mu buzima. Yesu yarize. Ngeze ku nkongoro yakaje mu rugo nyakupfa yishwe n'ubururu bw'imbata. Mana nyagasani. Nk'uwongeye Imana nk'uku uburenganzira. Nk'iki nawe kwitishoka mu bitugu sinzi. Ngeze ko nyinagagurutse kuba. Umungu wanjye ari hehe? Ngiya Paul ngiya nkongoro Paul ari hehe? Nimwe muhorana mwe mutemberana. Nahaje butazi. Ambwira nagaze ku kintu cyo cyagambaniye mugenzi wacu. No, I want that girl. Kuba. I want her to leave my son
avuze kenshi ngo uriya mukobwa ndakira umwana wanjye wasanga yatumye umwana wanjye aho ugenda C'est moi qui a 4 ans. reka njye kwaza umuryango wabo bambwira n'umwana wanjye ari ngiye kujya iwabo mu rugo mbabasa n'umwana wanjye ari barankubye byanga byo kunana umuhungu wanjye ari genze ko akagenda nyina w'umusore yasaze atagiye byenze ko yajya ku rugo rw'umukobwa baza mu hano umuhungu wari mugenzi ameze nabi ndebera ukacuka we urabizi bivuga urabizi mugenzi umusore agambanye ngo emeka ike amazina kuri emeka ike amazina umusore wugose w'umugambanye inkongoro yisumbushwe umusaririmba mugenzi avugiza ngo mugenzi yagabanya gukorora kwe birababaje bitashye cyagezemo imbabazi cyagambaniye ubusa amafaranga n'ibyisi birashira ako mugenzi buku bushuti ntabwo bushira yise Maria atembye ku maso cyagambanye gusa mugenzi arira nawe nyaguparira nk'abapfumu arisha rimwe ryonyine nta karabiri arira diyese nk'umurozi kirisha mugenzi ryo rimwe ryonyine dodo gicahosha cyanyakupakijwe n'ubwo imbata nyakumane n'akarisha ibijumba umunyaragambana yeza kuno ku ruhande yaraba hari umukobwa ari hehe ko tujye kujya munsi mukuru ntagaze ko tugiye gusohoka aracyambara muzehe bakora ku isaha asigaye yambara uyu munsi wose yabaye nka Nicki Minaj muzarazamuka umwana mugeze umwana cyarimo kuba yakwambara mugenzi umukobwa yihebye umva ambara dore isuri aranzaza gutegereje ngo manuke oya ntabwo ndi busohoke muri iyi nzu Paul ashaka asanga nagiye yisoko ko barakunda bya nyabyo mugeze ngibaho bya nyabyo kunda bizi n'ukuri kwitse yakaje uri mu biki kutarambara ngo tujye munsi mukuru ntabwo ngo arimo kwambara mbona arimo kwambara sinzi ko byagenze umwe bimeze bite mugenzi arimo kurira agenda kamwishe ikintu kirimo kureba nyereka zana hano urimo urareba ikiziba nyereka reka ndebe nsohoka areba iribaye nyereka muzaramutuka ngo akareba iribaye ifoto y'amayibobo papa no papa nagari mayibobo ni umusore mwiza nkunda iyi mayibobo ja akasaka yasamana ku mwana wongeye kurongorwa na mayibobo uzera hadisi byose mu kirasi byose manure mbere byose manure menyeza mu foto mugeze umusore yari yaramushushanyirije ya foto mugeze nziza yamuhaye ku munsi w'amavuko ne barayimanuye byose byaramugoye ni Paul abihaye mugenzi wakunda byose baramanura hasi imitako yose Paul y'umugenzi yose barayimanuye bayishyira hasi ntago mugenzi ajye gusama foto yose afite ku madirishya byose bavanayo saka afite kubikunuza ku kikubyirori byose byo mu cyumba kira hasi kirasegama narihanganiye imbobo nyine ngo nzi ngo no umuntu none imbobo igiye kujyana umwana kumbaraga manura ntago ngiye kuzashingira mayibobo manura papa ndakwinginze zongere mbonera imbobo ngiye kwitaka muri inzu yanjye gana ndakwinginze mwe mwicwa n'ababinginga byaze muzavuga nabi umva Iso yarakaye baza gukora ibyo vuga kandi umwubahe mugenzi birababaje Yesu nyine nacyo yavuga mugenzi naburinganire ahangaho umugabo cyavuze dore sha nawe ndebere birababaje ifoto yahenze umusore yaramugoye barayitwitse ntago mugenzi batwitse imwe yonyine batwitse mugenzi byose yari yahaye umukobwa yajyaga mwibukiraho ku mugaragaro ka rubanda se w'umusore nakise w'umukobwa umugabo araha nta mutima birababaje umugabo ni umugome ni se w'umukobwa namba mwana ubundi bajya bavuga ngo abahamba bugufi batera kubona nibo batera kubanukira nzongere nkwinginge ugeze bwana yari rukanse acaho bamereka agende muze hara muze bidisi nambabazi ugeze kubwa kirukanse mugenzi umuntu ihebye yiyahuye fungu yakuno mugenzi umukozi nawe ntabwo yamusabye nzi inshuti Beatrice yewe genda ko gusumenya ugiye uzirinde umunaniro umukozi w'agacwa mugarure aramureka rigenda reka kandi yigende mwaramurambiye Beatrice ko gucitse arancitse aragiye byahehe disukana bwo hano mugenzi sa hano kuba mugenzi ngo yakirukanse kukaruba ndagiye kwangara mugenzi nukujya komongana birababaje ko muzehe yakaje muzehe ni bamurushye do nemo nango reka njye kwiryamye mwana nagende n'ubundi tusabyara abandi ngeze kakaje muri ryashya bajyaga bahurira yihebye
nimba hari ikintu cyose gisembura urukundo ni ibintu nk'ibi ngibi bibi iteka umuntu muhemukira niko ruzamuka abagenzi cyane kurushaho kandi genzi yababaje Paul ari mu cyobo bamutabye amazemo iminsi kabaka ngo wanze ngo umugenzi ari wa kane mujye kugana wa hari ntacyo yavuga iwabo ndetse ugeze na nyina akamuvugiye nabwo na rwose nta ruvugira afite nyina umukobwa hakuno barabazaga iminsi baye ingahe ko bwaraye mu gasozi ntago arataha umwana naca umva wirira kase kandi wirira wirira aho yagiye hose arahazi afite irangamuntu yafashe irangamuntu hako yagiye wenyine. Don't let it bother you. She will come back. Azagaruka ndabazi n'abana. Ubuse nago aruna azataha. Bareke bagenda kagaruka. Don't worry about what the police said. Polisi ni mufunga izamufunga garuke ni baruha bazabucyura. Mugabara. Aturagere polisi ni mufunga izaruha garuke. Kugeza kwa nabyo zaruwasaga. What is this I'm hearing? Ye muri mubiki. That's the whistle to be found. Mukobwa ngo yabuze. Yewe yabuze mugeze ni kibazo. Mugenzi wapanze ubuka busigaje iminsi mbarwa mukobwa yabuze. Bamubuze yagiye ahantu batazi badashaka ko abagenzi baceka ibereye mu mashyamba. Ntabwo mugenzi azana yasanga Paul. Yisi yarakunze kandi abagenzi yakunze bya nyabyo. Byo gukina. And it's all. Sasa hako kwande kwa Maniga. Maniga yewe. Yeah. Yewe. Doresha. Amaniga ari kubimoji na byari tere mu cyumba biri mu cyumba cyo n'ibirade by'imiziki. Asheme igikote. Bimwe by'abajyambazi. Yambara igikote. Ngamwe bya Dashimu mukuru wa Kadakimu bose n'amabanda abiri. Imiziki ari kubimoji bari ku kimoji cye cy'amasaha yose 24 eri korono. Arahutera. Yo. U Rwanda rurahiye. Aratabaza. Abangana mu gisabano. Angimojya kumvuko u Rwanda rwatewe. Geza kuno ku ruhande. Ndetse nyina mukobwa arimo kurira. Ari kuzikuzwa n'umugabo mugeze umugabo ko yirukanye umwana wawe. Yababaje. Geza umwana yabuze. Nugeze n'icyo bibwiye umugabo mwenyewe. Habonyeza hakuna arabaza gasaza ku ruhande. Umugabo mugeze yaje mu rugo ukaba Paulo. Kwa Paul. Umwana wanjye ari hehe? Murambaza umwana ahubwo nye nkubwo nanjye reka ngubaze wanjye. Umukobwa wanjye ari hehe? Ntago mbizi. Umva we ntumbeshye ndagukubita umwana wanjye ari hehe? Ngiye muzameze nabi. We ntonganya wimoro busa. Musaka inzu yose mugeze ajya gusaka inzu yose. Eberetse kuzamushyira hasi ntabwoba nta gasuzuguro. Muzameze nabi ngeze rwari igituntu arakorora cyane ngeze akaje mu zindani twatangiye sobona umusore ashushanya umuntu amuhagaze imbere utazi ndebe ngeze yarimo kurushanya umukobwa afite mugenzi fatashanyije mu nzu y'umukuru nako bwose yashushanyije umukobwa yambaye ubusa wese undebere filime ko bakaje dore foto ngiyo muze yarumiwe karabaye hayiwe ko bibikora bincitse umugenzi bugeze ubwo zacitse igikuba biramurenga naka ibikuba biramucomotse ubwo nyezwe ngo yagarutse ni so Paul bose barumiwe foto ngiyi ntacyo mugenzi bagarura bivuze ngo umukobwa wabugeze umuntu akona ko amukunda byanjye kana muzi wese foto ngiyo biramushushanyije uyahari Yumvise amajwi mugenzi muko yaririmba afa ngo mashyamba. Paul we. Hakurya mugeze batamutwe mukugara yaraye mu gasozi. Bari bazi ngo arataha kumbe wapi. Yafashe mugeze umwanzuro udakuka cyangwa udasubira inyuma. Yesu gatangiye kuhamagara Paul hafa ngaho ari mu bihuru amashyamba. Paul yazahaye ari mu cyobo.
genza yose bajya bavuga ngo Imana imbwa nihumbya nawe ahari kaya kagenda genze gukora ku ruhande bacu kw'icyobo Paul ari indani Paul ndakora ibingibi byose ni chikana nkongoro nateze ko ntazongera kubona wapfuye byarangiye ntago ameze neza wese wamenye gute ahondi ninde ndio koze igiporo mwenda gukora ibingibi byose Paul ntago yumva neza ni nkongoro na chike Find something. shaka ikintu wankuruza umva umvane mu hano mugenzi nagavuga neza imbaraga ntazo ndakwinjiza guma ngo ntugende basi ngume nkureba hoye kanze karaka ndaje Out of the rope, yeah. You do? hako nafite umugezi umugozi nkongoro yari yamuzaniye apfa kumujugunyira nta mbaraga amaze iminsi kaba kabitanu turabizi nta kurya nta ki ndetse umugezi wiko yari yanakubiswe bibushyira akabugira kabiri umugozi agiye utanga katurebe Hold on to his phone. nza kuriye katurebe Imana fashe nawe ntabwo amahubwo ngo amusanga yo hasi haruko nawe ukamanuka karabaye umugozi uracika Paulo we Somewhere, let me go and look for something, okay? Ganza kabasku na kuzama genza bigiye gusara shaka kikaturebe ni mwishyamba na hano hitaruye mu bihuru kumbe hakuno sasa roza nyirukanga yafatiyeho uyu munsi ndica umushenje sha ndica umushenje sha uyu munsi ndica umushenje genza ko yakaje mugenzi Imana ikora ibyayo mugenzi kandi Imana irebera imbwa nihumbya nayo mugenzi igaburira inyoni zidahinga Mana nagatangaza haleluya bavandimwe haleluya amina kweli amina yeah bakise my love cyangwa urukundo rwanjye mon amour dans la France imbaraga ntazo no kuzamuka byanze ariko uzi iminsi 5 minsi tabagwa abana gukubise utarya ntaki ikibazo ko yaraye mu ishyamba irariye mu gihuru mugeze kwe munakunda yisanzuraho yikundira Paul Come on. Hauze gatera subi inyuma hauze gatera nzara yasubiyeyo kombe hakono sasa rwaje yarakaye amanita shakoza kuza kumbiza kanyavandemo bashaka bimubihiriza mu kikorwa agiye kujyamo yaje kumwobo shanga banza yasumushenze batumye umugore acika umugore bamubuze Jeno kuba dero yibereye yakakuna gakobwa mugenzi kandi unkwe kumbe imodoka ya kugeza kujya ku ruhande uyu kaga paritse ugeze bacu cyo bajugunyamo umuntu Paul ameze nabi Sasu Paul baraka zaragarutse handagiye hanga ntabwo nahagarara hano hasi nahagarara imbaraga nubaze ngo zivuye hehe Jeno kwa kikansa mashyamba barabugenzi barahunga bombi barahunga mugenzi bombi bahunga chike ntabwo mugenzi atoranye warasa bikubise hasi ni chike ntabwo amenyereye ibihuru iwabo nabakire gusa mugenzi nawe ni ikintazi ko bagatembye nko kwibarangura wamushenze zakubona niga You see? uzambona unkwe I'm gonna get you both of you. nzakubona bebe nzakugarura ngeze nagavuye ku izima barakwereka abanyazana nkongoro ari ku ruhande nyine bayazana niwe wagambaniye Paul acikanye n'umukobwa bivuze ngo byanga byo kanageze nkongoro yavuze turebe ko maniga yakavuyeyo What's wrong with you, man? wangu ufite ikibazo mwana Tell a way to fight. gutugunni gutungambanira
asking you a question. ndakubaza subiza ngo tuma watukamera ukajya kubwira umukobwa no Paul akajya kumuvanayo Fine here. gwiki ngiye ngamana nkagura umukobwa banaye imbunda Mr. You understand that? mukarubanda yaramurashe inkongoro imbere y'abantu bose babireba yaramurashe yaramuhaye nkongoro yishe umuntu ku mugaragaro bose unyeze bamureba kugeza nkongoro barambara uko bakamurashe nuko yagambanye mugenzi wabo yagambanye aheza amakuru nabo bazi ngo niba basunyeza sunyuma arabagambanira baramuhaye kugeza ngo ari ku ruhande. If Wokolo can do this to you, mwana wanje I want niba nkongoro yakorera ibi ngibi trust. niba uzonye muri Yesu zizera mugenzi ameze nabi papa w'umusore Sorry. papa yihangane This man did take the bathroom. Your father's case has been like this. kuva aho wagenda uva muri iyi nzu umwana wacubura papa na rimwe aratungana ngo atekana mere neza I'm sorry. papa yihangane kumihangayika hejuru ya mugenzi sanaga ameze neza uzi kugira indwara ukajya n'ibibazo biri hejuru y'indwara byongeraho bigusanganira ikibazo. What affects the eyes mwana wanjye ikireka ikintu cyateye amaso affects the nose. n'amazuru nayo arafatwa kizavuga ati cyateye umwana wacu natwe kiguhuma kudutera ugeze muzehe n'umuhanga ati iteka yo amaso atewe n'amazuru afatirwamo genze ni muzehe ugeze umugore yabonye ko nta mpamvu yo kwikanga umukaza nawe nta kintu cyose ugeze we n'ukaza afite kwa babana. That girl has sacrificed a lot for you. mwana wanjye mukobwa ibintu byinshi yitanzemo hejuru yawe Don't ever forget that. ntuzabyibagirwe. No, Papa, I will never. papa ntabwo namwibagirwa ndabizi ko ari kenshi yitangaje njye akababazwa hejuru yanjye uzameze nabi. Let me go and change. papa reka mpindure imyenda ndaje tuvugane ndasa nabi mugenzi yuzuye ibyondo maze iminsi ari mu cyobo yese mugenzi aganira inkuru umuryango wose usameze nabi. buri munsi mugenzi muzehe ababakuru rwose acuranga yivugiriza umwirongi arawuvuza ntabwo ariko ntukanye arawuvuza ndavuga umwirongi muzehe arawuvuza umwirongi kugeza ko umusore yakaje nuko usavuze avuze umwirongi injyana acuranga mugenzi ntabwo asanzwe. papa This melody. iyo njyana this melody What is it? iramenyesha iki My son, mwana wanjye only the wise uretse abahanga bonyine only the wise can dance to the melody of life. nibo bonyine babyina mu njyana y'ubuzima mugenzi ngo only the wise can dance to the melody of life. ati abahanga bonyine mugenzi bonyine babyina mu njyana y'ubuzima tubayemo. My son, mwana wanjye uzaba umuhanga be wise uzaba umuhanga. Riddles, I don't understand. uravuga mu migani ntumva riddles mugenzi ni imigani ntarimo kumva neza ntabwo bisobanutse. life is a riddle. mwana wanjye ubuzima tubayemo nabwo ni nk'umugani ntabwo busobanutse cyangwa ni nk'agakino ubugenzi kameze ukuntu kimbitse gahishe. Love that girl. uriya mukobwa uzamukunde Love her. uzamukunde kandi iteka ryose ntuzamugambanire. Never dig your finger into ntuzigere ukoze intoki zawe kundi muntu uwo ari we wese ngo ukubagane. it. Affects the other. iyo ukoze amakosa byaba ingaruka ku rukundo uganye iteka ryose. I don't know. papa ariko ibyo uvuga ntabwo mbyumva neza uravuga ibiki What are you saying? uravuga ibiki mwana wanjye. The saddest pain of love. iteka gukunda mwese mwitonde gato cyane ndagiye mvuga amagambo yose. I don't know what you mean. papa ibyo uvuga ntabwo byumva birancanga Saying. My son, mwana wanjye. betrayal kugambana is the saddest pain of love. nicyo kintu cya mbere mu rukundo kijyana kibabaza cyane iyo wagambaniye ukunda ugakora amakosa ese nko kumuca inyuma. Be wise, my son. umuhungu wanjye uzaba umuhanga mugenzi wawe barimo aramuraga umurage w'ijambo ati uzaba umuhanga be wise. yesu aravugiriza arawuvuza rwose muzehe mu kuwuvuza ni umuhanga. ati mwana wanjye uzaba umuhanga kandi ngo iteka abahanga abanyabugezi babonye ukuntu ubuzima bugenza n'abandi bakagenda nkabwo. ugeze ngo babyina mu njyana y'ubuzima
aho ugiye mugeze nawe ukajya kandi mugeze ukideburiya ukamenya abagenzi aho uri nuko ufite kuhaba ntudamare cyangwa mugeze ngo wihebe papa areke mugeze ameze nabi yaravugirije none yigwa hasi ko yakavugirije muzehe karabaye imbaraga zirabura muzehe gira wihwera guhumeka byanze guhumeka nta by'imbere mu mwuka mu kirere mushiranye karabaye yeze amagaye nyina mama ko nyina yakaje ageze ku musaza ameze nabi cyo kimbaraga nabyo nse zarabuza arahwera nta mbaraga ntaki mugenzi muzehe imbaraga ziramushiranye amaze iminsi mugeze ahangayitse bw'umwana we nawe yari yirwariye yeze n'ibibazo umusore arahigwa ubwo arahigwa ndetse bigeze mwe mabyeyi b'umusore yaciyeho n'ise umubyara byose ni imyako n'ibibazo n'imyangaro neza ko kandi cyabaye nta kindi byose ari wishe umuntu we byose agiye kuba yajya gufungwa ni cike yarashe mugenzi umuntu ka rubanda bitemewe yarashe nkongoro amuhora rwose ko yaramugambaniye byaheka turebe papa urabizi rwose ku mwana n'igikomangoma cya Prince mama nagukunda wangu sibyo mama bashyirikana mu modoka indani kintazi kubaka mugenzi polisi by'iwabo byo ni muri hiyasi ntabwo rwose babirushya nta bya pandagari wapi ni hiyasi kubaka mujyanye karabaye Daddy, please. Ugeza ko kwari cyabe na kindi Forget it. barakweka bageza baciyo amezi ane nyuma ya wa munsi mugeze cikamaze kuba yafungwa wa mukobwa mugeze yese muko yabana nuza na Paul ko byagenze geza ko narabaza gakurande sasa mugeze kwase wa umwe hari warabahaje haciyeho amezi ane ba filime Forget the past. papa nakunyeze bagirwe byahahise Please, Daddy, give us your blessing. basi dufashe duhe amahirwe yawe nako duhe imigisha yawe Give me to forget the past. je ni ibi bagize byahahise For as long as he is there, kuva uyu musore muri kumwe there is no past. na byahahise bihari It is always the present. bizahora biba mbere wa present Listen, umva papa Why are you doing this thing? asa kuchukora ibingi bihejuru umwana we papa I'm not doing anything. je nako nacho kimwe ndimo gukora You want me to bless your union. ukeneye ko ngiye umugisha n'amahirwe mu mubano wanyu Have you ever seen a cockroach go out to dine with chicken? wigeze ubona inyenzi ijya kubyina hanze n'inkoko ngo zirye I'm asking you. ndakubaza You are kneeling down there asking me to bless somebody, upfukamye aho ngaho ngo ngewe mpe umugisha my daughter. umuntu washimuze umukobwa wanjye kamushyikira ku mbaraga You ask me to bless somebody who uramwe ngewe mpe umugisha is my daughter. umuntu rwose mwumva amagambo y'umugabo mwihangane gato cyangwa ko rwose inkuru ziyenze mwitonda ariko Cockroach go out to dine with chickens. I'm asking you. mva ngubaze You are kneeling down there upfukamye aho ngaho ngo mpe umugisha bless somebody who stole my daughter. umuntu wibye umukobwa wanjye You ask me to bless somebody uramwe ngo who defied my daughter. nk'umugisha umuntu wafashe umukobwa wanjye kamusambanya ku mbaraga ugeze defiling no gusambanya ku mbaraga You are asking me to bless somebody who insulted my reputation unrepentant. urambwira ngo ngewe mpe amahirwe umuntu waje akangiza izina ryanjye ku karubanda bose hano bose bakaba barangiza iciro ry'imigani bakandirimba n'abaye indirimbo y'agace wanashije agaciro papa ariko ndakwinginze basi duha amahirwe y'imigisha nk'umubyeyi tubane mugenzi amezi abane You say who you are. You love uramukunda umwita umugabo wawe and he's your husband. ni umugabo wawe That's what you're telling me. nibyo urimo kumwe ngo ngewe mpe umugisha umugabo wawe I want you to leave this place now. ndagira ngo mwe mumvire muze umugende Mommy, please. mama basi tuvugire mama ndakunyuze basi mutuvugire birababaje mugenzi Daddy. basi umva yawe twumvikana nabyo nshaka When I want your opinion, I will ask for it. niyo nshaka ko nawe umbwira ndi bukubwire ngo uvuga sinshaka kugira icyo uvuga imbere yanjye You told me umviswe umwana wawe arimo kumbwira in my heart ngo ndamukunda I love him. ngo ni umugabo wanjye ngo ndamukunda My husband. ngo turabana nk'umugabo mu rugo Your daughter is telling me. urumva umwana wawe ambwira ngo yari yishingiye nanamushingiye Listen to me. mva I madamu don't ever want to see you in ntabwo nshaka kuzajya kukubona muri iyi nzu nyine umunsi wa rimwe na rimwe na rizima umugabo acaho mugenzi yabyanze amezi mugenzi abaye ane ndetse mugenzi ibyo gusa byonyine nk'umugabo aranatwite atwite mugenzi umwana we na Paul ntabwo arabyara mugenzi yaje ngo basi yake imigisha kwa se
mbere ko bigeza byara basi babaye imigisha nk'ababyeyi va mugende basi mujye mu rugo mwibu mutuze wenda azageraho ngatuze nk'umubyeyi aze genzi ni nyina ageza akunda umukobwa we ikibazo ariko mugeze ntabwo se abyumva se yabyanze umukobwa mugeze aratwite ese yabihakanye ntashaka no kubumva filimi iraha mugeze ku munsi yakicwe kwa muganga has an ectopic pregnancy. umukobwa yagize yatwise akiri muto The womb ariko mu nda y'indani has led to further complications. umwana rwose yagize ikibazo yitambitse mu nda karabaye I ibyo uvuga ni kwa muganga understand. ntabwo byumva ngo aratwite ngo umwana yitambitse mu nda But in plain English, we have to ubwo mbivuze mu cyongereza cyumvikana bivuze ngo dufite kumubaga or it will shatter. cyangwa byateye ikibazo ku gutwita k'umwana no kuvuka kwe I'm sorry. bunyihanganira Only chance for survival. ariko nemerwe yo kugira ngo umugore akire umwana akire agombe abagwe ugeze ngo bita ngo ni incubation mbyeze bashyira umwana mu ntuza kugira ngo akurire mu ntuza kugira ngo nironde nibiki bimwe cyo bashyira umwana agakuriramo indani How much? none Because of the delicate nature of the hymen, kwe kuntu umwana ameze no kugira ngo amafaranga mwatanga kugira ngo akire very expensive surgery. rwose arabaga kandi kubaga ko ibintu birahenze So, none like how much will this? mwanca nk'amafaranga ngayo kugira ngo umugore wanjye akire abagwe That will be roughly 80,000 naira. basi amafaranga make mu 80 by'amanayira mbyeze amafaranga ya 80,000 naira Based on payment before operation. kandi amafaranga yanga yishyurwa mbere ko umuntu abagwa bishyura mbere Isn't there anything? nose basi nta kindi kintu Anything? nta kimwe basi umuntu yakora ngo muvure umugore basi akire Anything? ndabingize mumbwire I'll try. I'll try. basi mwe cyose gukora cyose najya kuri basi mugura wanjye muvure I'll get the money, but please just. amafaranga nzabona gusa ntabwo nabona none ahantu kuko mu minsi byamfata iminsi myinshi But it is the management. umva niko komeza ngana uko dukora yeah femenye sasa nayo kuno kwa se umukobwa And then you came to me. uje nyuma yanjye To me. uje mu nzu yanjye nanone ndumva nyagonya kuba Doctor says the operation is in 2 days. bavuze ngo paraso kugira ngo umukobwa babwe ni iminsi 2 Please, ndakwinzanya ko amafaranga yafite dufashe dufashe imyezi ngo umukire You want me to forgive her? je mbabarire umukobwa Forgive you. naye nkwabarire You took my daughter without my consent. wewe wafashe umukobwa nyumujyana nawe nabwo uburenganzira ngo nkwabarire You married her. umugira umugore wawe kumbaraga Impregnated her. umutera n'inda She's at the point of death. kubu none ageze kugageze aho gupfa Coming to ask me. none uje kumbwira ngo She's your wife. mufashe kandi ari umugore wawe si umugore wawe Wife. ni umugore wawe Take care of her. She's niba mfite kumwitaho ngende umwiteho nk'umugore kubu ndi umugore ngende umwiteho kind of money. aka amafaranga ntabwo nayabona kandi urayafite dufashe that kind of money. ntabwo yafite You don't. And yet, you married her. none niba utafite ku cyomeko mushyingiranwa Sorry, Sam. basi mbora nyakubahwa ndakwinginze Please, dufashe turakwinginze I'll leave her. basi umukobwa yanjye nzemera mureke dutandukana ariko nta kibazo But please, just say. basabeho mutabare ko bimeze nabi mva musore mutoya You don't even know who you are in the first. ariko ntabwo uzi uwo uriwe mu buzima bwawe If my daughter wants me to forgive her, she knows what to do. niba umwana wanjye yagira ngo umubarire azi icyo gukora Listen, mva nkubwire I think I've had enough of you. ndakeka namishe byinshi bikuva mu mva imbere ugende nakurambiwe Yeah, please. yewe This young man. mufungo yasohoka mvire musa agende Sir, please, nyakubahwa ndakwinginze be kind now, please. basi mbora ameze nabi amerewe nabi ntabwo yapfa gukira Get you the police umva ndaguhamagara polisi nyamara out. bagushyire hanze y'inzu yanjye Ever let me see your face here. ntabwo nshaka kuzongera kubona mu nzu y'umunsi wa rimwe uzanga kongera kumbwira nk'ibi uje kumbwira singushaka be namba filimi iraha umugore ameze nabi ngo nagende akeneye amafaranga 80 by'inzu kugira ngo avure umukobwa atayabonye arapfa turebe ise umukobwa mbyeze umukobwa afite amafaranga menshi gusa mbyeze yanze kuyatanga yinangiye arimo araribwa umwana yabigenze ngo yatambitse mu nda You're right. umva ndaza koroherwa Why? kubera iki How can a father lose his own? ni gute umupapa yakwihangana umwana we umukobwa yabyaye genza aribaza uyu nguyu byaba mpamvu ko imbaza ntacyo biri bumare wimbaza ameze nabi arimo araribwa yese mugenzi yamwihakanye
This ni ikibazo. You will walk out of this place. Kuva tuzavanga ndabizi. Stay up, I will get that brother. Kandi ngiye ugiye gufata umwanzuro nyuma ko turuvanga tukagenda. Koga myenza aratwite. Tutamageze ndameza ane. Yeah. But why would he? Kuki yabyanga mugeza kwa muganga? Mugeza ngo muganga zuko se umukobwa ari umukire gusa se mu bigeza gutanga amafaranga ugabona umukire afite amafaranga gusa kuyatanga. Please help me. Basi ndakwinjiza muganga mfasha. Understand? Ndabyumva musore muto. But it is hospital policy. Nakiri dufite imyumvire dufite mirongo tugenderaho. Response for treatment. He is turned out. So you see the dilemma for me. I really want to help you. Nanjye kugushaka gufasha musore muto none nyine mfasha. Anything. Mfasha basi mwere cyuka cyose nanjye wende kivuga cyose nanjye nzagikora mu buryo bushoboka. But please doctor, I'm begging you. Ndakwinjiza basi mfasha mugore n'abakize ibyo byose nyine abikora bishoboka. You know what? Uzi n'ibindi. Let me call the father. Reka mpamagare se umukobwa. The gravity of the illness. Mugire ko rwose uburemere bw'ubwayi umukobwa afite. His consent. Ndebe ndawe hari icyo yabivugaho. As good as cash. Kuko abaye ibyo byonyine yemeye ko ari budufashe byo mafaranga yose yatanga ndamuze n'umukire. Ahamagara mugenzi se umukobwa yuko ari cyo byatanga. Afite amafaranga menshi ibyo bwonyine mugenzi bavuze ati ndemeye nta kibazo mbone bahita muvura. Kwaga telefone. Hello. Yego. Vanessa. Murabanya kubaho. Dr. Charles from Trinity Hospital. Ni dogiteri Rukundo hano mu ivuriro ryawe bose babireba. No sir. Ya yego muraho. Sir, it is about your daughter's. Ntago nabanze gusa ni impamvu z'umukobwa wawe urwaye. Karabaye. Numva zogeze muri cyamubwiye kuri telefoni. Akiri muri ngo urabona biki n'ibiki. Yeah. I'm sorry. Yewe unyihangane, I'm sorry. Byaramurenze. Birababaje. Yezo cyabaye nta kindi. Yenzo yabizinga ngo akabuze rwose ukagura agasoro kwa nyirako. Yezo bana baratashye. Undebere. Kobwa ameze n'abakeneye kubagwa amucure mu rugo. Bamuhaye iminsi bigenzo nyine batabazwe. Byagenda nabikurushaho none byese gikwa yagenze yamucura mu rugo. Ise no umukira amafaranga yari afite yanze kuyatanga. Yenzo yari yumviriye. Azabanyeza kwa kwada bukazu kazakorera. Ni hafi yiwawe unyeze no mushushanyi artist. Yeah. Kwa kaja ko nta telefone naki. Mugenzi kugumukunzi wakora byose ariko mugenzi ubukabona kize agaruka ibuntu. Have you seen her? Yewe wabonye umwana wacu. Urambasa. I told you I don't want to hear that name in this house. Naraze nsakanya ko kuvuga amazina y'umwana wacu muri inzu sinshaka kumwumva. You want her to die? None ukeneye ko apfa. Let her die. Napfa mureka kugira ngo bindeba. No. Oya. Let's not let her. Ako reka mwana none kumwana wacu ngapureba. Mugenzi ati byo gupfagira ngo bindanye ntabwo ari inshingano zanjye gupfa kwe. Please. Why can't you forgive her? Ese basi kutamugirira imbabazi. Umva yarako yaransuzuguye. Mugenzi rabaje mugenzi umukozi yakaje Beatrice. Ese yapfukamye hasi yaka imbabazi. Umwana asigaje mugenzi iminsi mike ngo apfe ameze nabi. Umukobwa. Forgive her, please. Nyako bana kunyeze basi mubabarire. She's your only daughter. Ni umwana wabyaye wowe w'ikinege wenyine. Allow me to cause. Hako mwanditse nk'isomero ngusoma mama wakuru. Forgive her no matter what she's done. Basi mubare byo yakoze byose ubyirengagize. Yesu nyina ararira. Oh, we must leave, please. Umva umwe afite kubaho meze nabi. Hako kumwambitse mwamaye amahoro. Yenzu umugabo araha. Leave me alone. Ako se wandetse uko wandetse. Oya sinakureka. Ndakugize babarira umwana wacu sinakureka. Yesu ngara senze. Ni Beatrice asengera agakobwa. Kobwa ameze nabi.
yese abaye nta kindi wa musore mugenzi muto wa Paul yagiye kunyuzwa yashaka rwose bamushitira zo bakira babiganye cyangwa babanyeho bamufashe For so long. ngo kucyo tinze kuza mu bibazo kujya gukomeranye nakwanyira gufasha imbere hose umva narabyibagiwe Thought I could manage. nageze kugenda nabaye nabaye nkozo ubukwe ndabizatungana bizatungana gusa byarankomereye kurushaho That's why I've come to you. niba muje ngo rwose nkure bufashe To help me. mufashe rwose muri ibi ngibi byose I have to save my wife. mfite gutabara umugore wanjye namukunda ameze nabi I need some money. nkeneye amafaranga ndakwinginze And you will have whatever you desire. umva ushaka cyose wakibona amafaranga arahari si ikibazo we nyizera That is if you really gusa ko niba uko yashaka ko biri seri yumva ko wiyemeje ko ushaka amafaranga urayabona kuko ndashaka ko nimufashe ndashaka amafaranga ndakwinjize mfasha to save my wife. I mfite gutabara umugore ameze nabi amerewe nabi kumva tuza amafaranga arahari nta juvira cyose mu isi cyose wakibona Artist. byose ko bakagiye ngeze agiye kuba yashaka inshuti mugende ushamuzanye hakuno Silas umushuti mugeze ngo Silas Welcome. akaze neza I can see you seek a life of dream. ndakubona rwose uri mu isi y'inzozi Yes. yego But my dreams are incomplete. ariko inzozi zanjye rwose ntabwo zaba zishyitse ntafite umugore wanjye hafi I yanjye have come for niyo you. mpamvu Look, are you? naje ngumfasha umugore wanjye umugarure rwose njye yabe muzima uri seriye urabishaka A desire. uriyemeza kujya ku byo ushaka byose muzima wifuza I am. Yego, kuko ndabishaka kubigeraho Come with me. sawa rero ngwino tugende rwose ubeho nk'uko wifuza numbaze ngo amuzanye hehe ni Silas mugenzi we ni umukire ko bakinjiye indani baje hakuno muvanira y'icyuma tera hariya ku ruhande ni icyuma kugira ngo inzozi zose zibimamo then your wishes will come true. Strike tera icyuma niba atari abapfumu imana imane ko yakaje sasa ngo nakora mugenzi ngo atabona ubukire burenze uko abikeka mugenzi ariyemeje akore ibishoboka byose mugenzi ariko yatabara umugore we nta kundi ngo amugeze atera icyuma uko yakajya gusa gutera icyuma baramwubara mu kirahure zamura icyuma afite ubwoba neza bikakuga umukunzi tera icyuma ku kirahure hari ibyagaragaye bigaragaye ku ruhande w'icyo atera icyuma mbona umugenzi umugore mu kirahure ibi ni iki kandi amafaranga arameneka maze gutera icyuma reba bigenze bite ko mbona icyuma nkabona hazamo umugore wanjye bacyo bitanze ni igitambo price bikiri wambeshye inkoza Silas wambeshye kubera iki amafaranga ndamarishika none tabaga n'umugore wanjye mbone ko bigenda ndashaka wakibonye ndashaka kandi nanje gutabara umugore none umugore umva umugore niwe ufite gutanga igitambo price cyangwa inyishyu amafaranga nashobora nafite umugore wanjye niwe nshaka nashaka naje gushaka amafaranga nashaka gushaka ubuzima bwe basi mufatanye mu nje mu gusa umugore asigare basi mujyanye n'imujyana umugore wanjye mu musigare muzima ndabinginze umva niko bigenda utanga icyo ukora kugira ngo ubone icyo ushaka karabaye kugeza azingwaje gutabara umugore ugatanze umugore mugenzi ni ukubasara mugenzi kagatashye mu rugo mugenzi mu cyumba hararahuze amafoto y'umukobwa ngo hariya mujya mugenzi abushushanya kenshi mugenzi umugore ngo yakono ku ruhande aratwite n'umukobwa ameze nabi twabonye mugenzi Paul rwose atera ahantu icyuma murabizi bakise my love karacyakomeza ariko ushaka uburanga afite amafaranga yaragutaye yarabyanze burundu kuvuza ni ikibazo ise mugenzi yari nanjye se umukobwa yafunze umutima mugenzi ko punza yakaje ukanga Paul ngurira ku ruhande umugore ameze nabi
ari mu marembera. Yesu yunguka yakaje azi ko avuye mugenzi gukora ibara yabyikoreye kwakaje mu nzu indani disabanya yakora umukunzi What you had to do. umva wakoze ibikwiriye I forgive you. kandi akubabariye mukundwa gikundwa my love urukundo rwanjye Remember ujye wibuka that love has no end. ko urukundo utajya rugira iherezo. Love has no end. Ntabwo rugira iherezo. If we ever meet, twegera guhura njye nawe like the river finds the sea, nkuko rwose wumva ngo umugezi usanga inyanja, I'll find you. nzagusanga niba kuri uwanjye nzongera ngubone. No one will ever love me nta n'umwe uzigera unkunda nkuko wankundaga, nkuko nunkundana n'uyu munsi. Genza ameze nabi. Yeah. Kubwo manyeze ameze nabi. Turebe. Yesu araryamye. Genza bwiye umusaza wakoze ibyo twakora byose. Ubanza bagenzi bari bagiye n'inama ngo ajye kubikora akaturebe cyangwa sinzi. Umva ntabwo nakureka ngo upfe. Mbona nasezeranye ko ntazakureka ngo upfe. Ugende ndeba. Umva ndabizi ko kuno bwacu umwana bandi yaremye ko ruzacikamo kabiri ubundi birabaye. But don't forget me. Ariko ntuzanyibagirwe disemeze nabi. Ntabwo nabikora sinakwibagirwa. Let the light of love ndasaba basi umucyo w'urukundo keep shining. Uzagume waka. In your heart. Uzagume waka mu mutima wawe ucaniriye. I love you. Ndagukunda. My love. Ndagukunda mukundwa. I love you my love. Yesu ameze nabi. Turafite agahinda mugenzi. Ati nanjye ndagukunda. I love you too. Mugenzi akaririmbo ngako. Ati mbabarira sinaga kugukunda. Kandi rwose n'ibihangano buri mwere mu gucamo urukundo. Yanse yabaye nta kindi. Nta mupfu mugenzi ubura babo barabonetse. Abanze kuza arwaye baje yapfuye n'umukobwa mugenzi. Sinzi katurebe. Muze ari nangiye afunga umutima katurebe mugenzi. Mugenzi hose arapfa. Sameze nabere marembera. Ageze habi. Don't worry, everything is going to be all right. Amwana ngiye baza gukora n'icyo kibazo baza gukemuka. Bya hehe. Mugenzi nyina w'umusore nawe kagasohotse. Yeah. Yabarebye. Bafite ubutunzi ariko nta mbabazi. Yasabaye nta kindi. Ko mugenzi yaje gucaho. Mugenzi no gushyingura. Bakorakoranye. Numbaze ngo se umukobwa ngabigeze n'iki yavuga. So nizamwishe. This was not how we planned. Ese ko rwose twari twapanze kuzabana njye nawe. You didn't deserve to die. Ntabwo ari ukwiye gupfa. Neither did our unborn child. Ntabwo umwana wacu yari akwiye gupfa ataravuka. Disapfuka myasi ni nuza Paul. Is this love? Ese ko ngunu urukundo, is this love? Aribaza. Is this the promise? Ese ingingo zose basezeranyije ko tuzabana iteka ryose. I thought the
promise for life. nari nzi ko isezerano bansezeranyije ari iteka ryose ry'ubuzima bwose. I didn't think I would have to say goodbye. ntabwo nari nzi ko nzigera na rimwe musezera ngo genda. Oh, my Lord. Yesu ararira arezwa n'umukunzi. What is life without you? Yesu ubuzima ni iki nari kumwe nawe mugenzi aribaza. Oh, please let me go with you. basi mfasha tujyane njye nawe ndakwinginze mugenzi muzene byaramurenze. Just leave this wicked world behind us. winsiga gutya ngo usige muri iyi si mbi ndi jyenyine. Just let me go. basi ureke njyane kuko musamba yapfa kwiyahura nawe byamurenze. Oh, God. birababaje. Dad, my love is gone. My love is gone. isi yararize batasigara muri iyi si wenyine. iyi si yameze amenyo weekend world. isi mbi. mugenzi wakunda nyina mukobwa nawe yararize. birababaje. mugenzi nyina Paul na mugenzi nacu ntiyavuga. apfusha umukaza mugenzi w'umwuzukuru. yasaze. basi mugenzi amushyingura n'umukobwa ntabwo bishoboka. mugenzi bibaho. iyo utihanganye uko bigenda. mugenzi umugore arababaje. afite mugenzi amafaranga afite icyo kubibuza umwana we. umwe aragiye. mugenzi ntabwo yari yabonye byinshi n'umugore. mugenzi nyina Paul ntabwo yarira. yabonye byinshi. byinshi byamucanze yabuze icyo yakora aha ngaha. umugabo yarapfuye. umugabo ejo bundi apfushije umwuzukuru ataravuka. byose baye nta kindi. muri ya mashyamba bajyaga bageze bahurira niyo Paul yibereye. Yesu yihebye byamurenze byamucanze. abuze umukunzi mugenzi mu gepfuye atwite. bataranabyara disi basonga asiga umwana. Jensi twaririmba rubazaga kwande nguriya hirya iriya. hagati y'ibiti bibiri aho twakundaga kwicara ndahagera nkakubura nkakwibuka. mugenzi birababaje. hari uwazaga. disi hagati y'ibiti bibiri aho bajyaga bahurira bari kumwe ntababona. disi waje yambaye neza. ni unywe. kuri mugenzi aririmba bishe mugenzi amuririmbiramo. disi kakaririmba ko bajyaga baririmba bari kumwe. mugenzi bibaho. ukabona mugenzi wagiye muri kumwe atagihari. mugenzi ajya kumufata akamucika. ntabwo mugenzi amushyikira. ntabwo ari hafi. araririmba mugenzi ari mu ishyamba. bose mugenzi barasa neza baraberewe. arabura. mugenzi arakundaga. ko yakaje ntabwo amugeraho. ko ari hakurya inzu yarotaga. ari imbere y'igitoro cy'umugore we. bamushyinguye uwo munsi. Yesu yatangiye kwibuka wa munsi kumwe na se. What is it? mugenzi ise arimo gucuranga mbwatsi na njya ndimo ntabwo nyumva. mwana wanjye. Only the wise uretse abahanga bonyine can dance to the melody. nibo bonyine babyina mu njyana y'ubuzima. The wise, my son. muhungu wanjye uzaba umuhanga. You're speaking in riddles. ako papa uravuga mu mvugo ntashaka kuba nasobanukirwa zimbitse zihishe n'imigani. Life is a riddle. mwana wanjye ubuzima tubayeho nabwo ni nk'umukino dukina uhishe cyangwa ni nk'umugani. Love that girl. uzakunda uwo mukobwa. Love her. kandi uzamukunde cyane. kandi Ever deep you. ntuzigere ukoze intoki aho hatari ngombwa ku bandi bantu.
It affects the other. iyo ugambanye iteka bigenza igihemu ku rukundo rwanyu. Genza arabyibuka ahise amubwira ngo azakunda umukobwa iteka ryose. Genza hari hakuno arabyibuka yasiga mugenzi wenyine yapfushije umukunzi kumugezi nyina yakaje amufite mugenzi ari umwana umwe mugenzi rukumbi ese yarapfuye ntaki nakepfu ka ruguru. Paulo we Paulo mwana wanjye Na please. ndakwingiza mwana wanjye. Genza nyina nababaje winyica ngwino urye. Please now eat something. Ngwino basi mfashe urye ugire icyo urya. Sitting down here will not bring her. Kuguma ahanga ntabwo byagarura uwagiye. Please now, please, my son. Ndakwingiza muhungu wanjye. Mama, I am fine. Mama ameze neza. I know. Ndabizi. What else do you want me to say? Ashaka ko mvuga ikindi kirenze mwana wanjye mbwira. For 3 days now you have Umaze iminsi 3 yose uri ahangaha utarye burebe gusa umuntu. to your poor mother. You are all I have. Urabizi ko wenyine mfite mwana wanjye wenyine nsigaje. Nupfa nanjye ugagira cyane mu bibazo. Give me food. Mama basi ibiryo nge none ndabyemeye zana ndye. Something. Uhikeneye kurya ndatundeka ndye. Okay, yeah. Urakoze cyane mwana wanjye yakoze kwemeye kurya dise ajya kumuzanira ibiryo. Amaze iminsi 3 bigeze yicaye angata hava. Ngeze imbere y'igituro cy'umugore we. We promised to be together. Twarasezeranye kuzana iteka ryose. Nge nawe mgenzi mwitonde gato cyane gato. Ati twarasezeranye mgenzi kuzana iteka ryose. Thank you. Mugeze yakemeye ko ari burye. Ajya kumuzanira ibiryo. Mukundwa. We promised to be together Twasezeranye kuzabana iteka ryose nyine mu isezerano twagiranye. forever. Iteka ryose turi kumwe. But my forever is not without you. Ariko ibyo navuze iteka ryose ntabwo byabona ari kumwe nawe. I know you can hear me. Ndabizi kunyumva. Will you ever forgive me? Ese basi ugera na rimwe mbabarira kubwo ibyabaye. Can I ever wipe the strain of guilt that drowns me? Ese nzigera mvaho iki cyaha cyangwa iki cyaha nakoze kimpama ngo kimveho burundu. Vana y'icyuma. Look at my hands. Reba ibiganza byanjye. Look at the hands that Reba ibiganza byagambaniye our love, urukundo rwacu. the love I promised to keep. Kandi urukundo naravuze ko nzarinda iteka ryose nkaruba hafi. Yesu arahaguruka yabaye nk'umusazi. These hands Ibi biganza bring the morning sun. reka bidufashe bizagarure izuba ryaka ricana ubuzima bwacu nge nawe. Let this knife Kandi agira ngo ubuzima be the witness. nakwereka kintu ngo kino cyuma kizatubere umutanga buhamya bwo bigiye kuba byose. Vana y'icyuma. Atiragira ngo iki cyuma kizabe umutanga buhamya ko bigiye kuba uyu munsi byose. Bikoze ku bwawe. Tuzongere duhure ubundi buzima. Katurere mugenzi. Mugenzi byanze iteye icyuma ndani mu nda. Mugenzi ntabwo yabyihanganira asigara wenyine. Mugenzi ryari isezerano yari yarasezeranye iteka ryose. Bakise my love cyangwa mugenzi wo nkunda cyangwa rugikundo ibintu byinshi cyane mu byose kwa byitatu kose mu buryo bwawe cyangwa umukunzi byose ni kimwe. Ku gituro mugenzi yitereye icyuma. I feel the wind Ndimo ndumva ubukonje bw'umuyaga like a feather. bumeze nk'amababa. My love. Mukundwa my love. I see my love. Ndimo ndabona uwo nkunda I see my love. Genza amwitaga byose amwita umukunzi amwita amugeze n'ubuzima bwe my life. Always Unywe genza ryazina ry'umukobwa unywe. promised. Naragusezeranyije nawe ansezeranya. I kept our promise. Ngenze kugira nasezeranye ko akunda birangije ndabisoje. I kept a promise. Together Nge nawe turi kumwe
iteka ryose together forever twembi hamwe iteka ryose mugenzi ko nyina yakaje azanye ibiryo ntagaze ko mugenzi azanye yagiye kare byarangiye katurebe ngeze hakuno ngezanye amasorori byose byaramurenze nta mugabo asigaje nta mwana nawe ndebere Yesu yarahamagaye aratabaza sunye sanashe byatanga Yesu ngo yarikundiye byose byajyanywe n'urukundo bibaho Yesu yararize mama Love urukundo has no end. ati mama urukundo ntirugira iherezo love has no end acaho yeah cyaramurenze mugenzi umukecuru Please don't do this to Paul bikora ibintu ntabwo bikwiriye wimemukira winsiga mwana wanjye Paul, I beg you, please. ese nakora iki nagufite mwana wanjye I beg you, please. umuhungu wanjye haguruka Paul haguruka Please. Paul ndakwinginze mugenzi nuko basara Please get up. ndakwinginze haguruka mugenzi nuko basara ukakabeka Paul aho yibereye dore aho mugenzi yabyukiye mugenzi bereye ahawe wenyine ku ruhande ahandi yahavuye mugenzi bakundaga kwibera niho yibereye ku ruhande yambaye neza arasa neza yeah mugeze muri rya shyamba ry'ibiti birebire bajyaga bahuriramo niho yisanze ahamagara mugenzi umwe umukunzi mugenzi umwe navuye mugenzi yambaye neza bombi ba mugenzi bambaye imyeru ndetse mugenzi agiye amusanganira We meet again. turongeye turahuye Love urukundo is no end. ntabwo rugira iherezo love has no end mugenzi kwa fuko bari mugenzi amagambo ya filime mugenzi nuko nkigenze bakitaga my love mugenzi ndakabatuye mwese kabagira bakundana bose yari Junior ubasobanurira naho ubutaha wakunze mugenzi filime nk'izi ngizi zacu hamagara 07 255 03622 naho ubutaha mugenzi nimbuza cyo mugenzi tuniza nk'utu ngutu aracyari Junior ubasobanurira nanone naho ubutaha sawa sawa Unahola otosegwebu unahola izi unanya adimfe abula onye nkusa n'imi unanya dịka onwe hụrụ pa unanya obizi unanya